Hello my beautiful people. Uyu munsi turagaruka ku buhinzi bwo mu mafamu, especially mushrooms farms. Kuri wowe wifuzaga amahirwe yo kuba wakora muri Canada akazi ko mu mafamu, urugero nk'ubusaruzi, gusarura, mushroom picker, farm supervisor, production manager, quality control technician, maintenance worker, abashoferi kuba watwara tractor cyangwa se forklift. This is your time. Hano inganda zihinga kandi zigatunganya ibihumyo muri Canada zigenda zikura umunsi ku munsi. Ibyo rero bituma zikenera abakozi benshi bo kugira ngo bazikoremo, bite banatunganya uwo musaruro bo wabonetse. Hakubiyemo guhinga ibihumyo, kubyuhira, kubisarura, kubipakira kugeza bigeze ku isoko aho umuguzi abisanga. Iyo process yose ikenera imbaraga n'ubwenge bwa muntu. Uyu munsi ndakwereka amahirwe ahari uko waba umwe muri abo bakozi bashobora guhabwa visa sponsorship bagakora muri mushroom farms industry muri Canada. Mushrooms farm industry irakura day by day. Ubu yita ku masoko y'imbere mu gihugu ndetse n'amasoko yo hanze, haba abaguzi bato ndetse n'abagura byinshi. Ibyo rero bigatuma umubare w'abakozi bakenewe wiyongera kurushaho. Umukozi mu buhinzi bw'ibihumyo arakenewe cyane muri Canada. Ndaza kukubwira ibisabwa kugira ngo uhabwe aka kazi ndetse na skills usabwa kuba ufite. Ikindi ndakubwira inshingano ugomba kuzakora mu gihe uramutse ubonye kano kazi. Hano uzafashwa kubona ibyangombwa, visa sponsorship. Ndibu nakubwire avantage umuhinzi w'ibihumyo abona muri Canada. Ndasoza nkwereka uko wakwa-applyinga usaba kano kazi. So stay in touch. Gutunganya ibihumyo abanyakanada bose barya muri rusange ugasagura n'amasoko yo hanze ni ibintu bisaba imbaraga nyinshi cyane. Abakozi bafite experience ndetse na skills. Mu mirimo ihari harimo mushroom picker, abasaruzi b'ibihumyo, farmer supervisor, production manager, quality control technician, maintenance worker, tractor driver n'indi mirimo bijyaniranye. Buri position hano igiye ifite umwihariko wayo ndetse n'umusaruro wihariye muri process yose yo guhinga ibihumyo, kubisarura, kuva mu murima kugera ku muguzi. Dore ibintu bisabwa rero kuri izi position. Uwifuza aka kazi agomba kuba yemewe gukorera muri Canada. Uwo ni uwa mbere, afite work permit. Uwa kabiri ni citizenship, uwo nawe yemereye kwa applying. Abafite ubwene gihugu, permanent resident. Ndetse hakiyongeraho n'abari hanze ya Canada bifuza visa sponsorship. Abanyekanada benshi ntaga akazi nk'aka bakiteza. Niyo mpamvu bita biha amahirwe abimukira bifuza gukora no gutura muri Canada. Icyo usabwa no kuba ufite amagara mazima, physical fitness. Nkuko wabibonye aka kazi gasaba kuba ufite imbaraga. Niyo mpamvu bagusaba kuba ufite imbaraga, uri fit kandi ufite amagara mazima n'imitekerereze ihagaze neza. Ubaye ufite experience mu buhinzi cyangwa ari training wabonye kujyanye nabyo byaba ari avantage kuri we wifuza kano kazi. Ku kijyanye n'ururimi, language skills, urasabwa kuba uzi Icyongereza cy'ibanze, basic English, igufasha kuba wakommunicating na bagenzi bawe ukumva ndetse n'amabwiriza. Kuba uri flexible, gukora amasaha y'ikirenga, overtime, kuba wakora muri weekend ndetse n'ibiruhuko, holidays. Ikindi kuba uzi gukora muri teamwork, kandi ukaba ugira ubushishozi mu byo ukora byose. Niba ari harvesting, sorting cyangwa se packaging, igakorwa neza hibandwa ku buziranenge.
hano ikintu bita quality standard ni ikintu bibandaho cyane. Reka ngaruke kubifuza gukora muri position za operation. Hano baye ufite ubumenyi mu gutwara imashini, tractor, forklift n'izindi, cyangwa se ufite ubumenyi mu bijyanye no kuzikora maintenance yazo, byaba ari akarusho kurushaho. Gusa na training ziratangwa mbere y'uko utangira akazi, kuko iyo area aba ari area nshya ugiye gukoreramo. Abakoresha benshi rero batanga training kugira ngo utangire akazi uzi ibyo uri gukora. Visa sponsorship in Canada ibereyeho guha amahirwe abanyamahanga bari hanze ya Canada gukora banatuye muri Canada. Akenshi iyo umwanya runaka ubuze abawukeneye, hakabura abantu bawukora application cyangwa se bujuje ibisabwa kuri wo, hifashishwa company zifite Labor Market Impact Assessment LMIE. Twayiganiriyeho mu biganiro byacu byabanje, kugira ngo hatangwe job offer ku banyamahanga bujuje ibisabwa kandi bafitiye ubushobozi. Iyo umaze kubona job offer usaba work permit ukoresheje employment offer na LMIE. Ntangira nakubwiye ko ndi bukubwire avantage zo kuba waba mushroom farm worker muri Canada. Ni nyinshi, ariko bitewe n'igihe ndi bubabwire nkeya muri zo, izindi muragenda muzibona muri gukora application. Reka mbabwire nk'umunani z'ingenzi. Avantage ya mbere kuri wowe uri hanze ya Canada nuko uhabwa visa sponsorship. Iyo ngiyi ikagufasha kwinjira muri Canada, ugahabwa ibyangombwa bikwemerera kuhakorera ndetse ukaba unahatuye. Icya kabiri, akazi kawe kaba gahamye. Iyo contract yawe irangiye wongerwa amasezerano. Akenshi aba kwinginga kuko umaze kugira experience mu kazi. Ikindi, wunguka ubumenyi, kuko hano abakoresha benshi muri no industry bateganya training kuri buri mukozi wese mbere yo gutangira akazi ndetse na nyuma yo kukabona. Ibyo akenshi bita refresher. Iyi refresher ni training akenshi ba nyuma y'umwaka cyangwa se imyaka 2. Akenshi bagusubiramo ibyo bakwigishije before yuko utangira akazi, uko wanoza ubuhinzi, tekinike nshyashya zabonetse z'imihingire ndetse no muri operation. Indi advantage nuko uhembwa neza. Ugereranije n'amafaranga ukorera muri Africa, ubusanga standard yaho iri hejuru ku buryo wabasha no gusevinga ukagira ibikorwa bihambaye wakora aho waturutse. Ikindi, harimo health benefits. Hano uhabwa ubwishingizi mu kwivuza. Ubuzima bwawe buramutse bugize ikibazo runaka birakurikiranwa kandi ku bwishingizi uhabwa n'umukoresha wawe. Icya gatandatu, accommodation assistance. Abenshi mu bakoresha bo mu mafamu bafasha abakozi babo kubona aho kuba, bakabafasha kwiyestara muri location nshya baba bagezemo. Akenshi bafashirizwa hafi y'akazi kugira ngo bakore begereye akazi. Urumva accommodation, kuba wahabwa aho kuba, nayo irimwe muri avantage uhabwa. Ikindi nta kwirengagiza nuko ubona igihe gihagije cyo kwirangaza. Hari amasaha runaka aba yaragenwe umukozi akora mu cyumweru. Ubwo rero nyuma y'ayo masaha ushobora kwirangaza. Ayo masaha ukayakoresha ibyo ukunda, ibyo ushaka muri hobbies zawe. Wakina football, wajya koga, swimming, watembera, wasoma ibitabo, wajya gusenga n'ibindi bitandukanye. Ikindi nuko ugenda ugira experience. Uko rero ugenda ugira experience, birashoboka cyane ko wanahabwa promotion, ukava ku mwanya umwe ukajya ku wundi. Ahangaha ushobora nko kuva nko kuri mushroom picker ukaba waba supervisor. Urumva nayo n'indi advantage. Aka kazi ushobora kukabona unyuze kuri Indeed, LinkedIn n'izindi platform zilanga akazi ko mu mafamu.
agriculture sectors harimo mushroom farms. Ndibona gusigira link muri ino video. Muri video description urasangamo link wanyuramo ugahita ubona utwo tuzi aho duherereye mu buryo bukoroheye. So, applying a mushroom farm worker job in Canada with visa sponsorship. Icyo kora submission cyangwa wohereze details zawe harimo resume cyangwa se CV n'ibindi bijyaniranye harimo experience ufite n'ibihari yishyireho. Nanone ugomba kuba witeguye gukora interview kuri video call aho uzabusobanura neza CV yawe. Don't worry, company zagufasha muri visa application procedure. Gusa nawe icyo usabwa ugomba kwiga ukamenya uko wakwitegura muri visa application process. Ubu rero tugiye kuzajya tubaha link kenshi kandi nyinshi z'amahirwe hari. Icyo usabwa ni gukora subscribe ugafungura no kukazogera. Ubundi izi chance zikajya zikugeraho mu bambere. Niba iyi video wayikunze kanda like, ukore na share, aya mahirwe agere ku banyarwanda n'abarundi benshi.